waririmbye iyi ndirimbo. Ariko buri gihe haba hari impamvu nyine y'ikintu runaka. Nigeze kubanga aka gatoki naragasengeye nyine, ariko bari kumbaza ukuntu nambaye impeta nyine. Ndababwira namaze imyaka nsengera urutoki. Zaburi nshya. Nyigisha gusesengura ibiso
Rukano naravuze ngo ini ndirimbo y'abantu bafite ibyiringiro ntabwo ari indirimbo y'abantu badafite ibyiringiro yuko bazagirirwa neza. Kenshi umuntu ari kuririmba birangirira mu kuririmba gusa. Hari umuntu ubwo merukano wambajije ngo ndashaka kubaza impamvu waririmbye indirimbo. Ariko burya haba hari impamvu nyine y'ikintu runaka. Ariko nk'uko nabivuze, nta muntu ushobora kuririmba indirimbo adafite ibyiringiro by'uko azajya mu gitaramo cy'abashimi. Ibintu bimbaho gake gusa naje hano nishake mbivuge ndemerewe pe mu mutima wanjye. Ya hari igihe Apotre Mignonne yigeze kuvuga ngo abavugabutumwa baragowe kuko nyine baba bazanywe no kugaburira abandi, ariko hari igihe nabo baba bakeneye kurya. So hari igihe nyine uzi ko nawe ukeneye ko umuntu yakuririmbira indirimbo, so biba bigoye ari wowe uri kuyitanga. Ariko ndashima no kubw'ibihe yatanze kuko nizeye Imana. Ikintu cyose cyavugiwe hano cyakoze ku mutima wanjye ko nari mfitanye gahunda n'umushumba. Arabizi ibyo nari namubwiye. Nari namubwiye ngo ntabwo nshaka kuza kuri stage utansenge kuko nari nize. So ndashima Imana ko yambashije kuza nkaboneka rero muri uwo mwanya wo gusenga. Nabifashe nko kubohoka kuko nicaye hariya nashakaga kurira ariko nkifata mwumva nk'ijwi rimbwira ngo ngorira kuko ariho nshaka kubohorera. Rimwe na rimwe iyo ijambo ry'Imana avuga ngo ababarwa n'umwuka nibo bana b'Imana, ntabwo igihe cyose uko umuntu agiye kubohoka ariko nawe uri bubohoke. Nakomeje kwifata ariko ngakomeza kumva nyine mbwirwa ati rira kuko niho hantu ngiye kukubohorera. Nkarira yavuga kurwana ngiye nkumva amarira niyo ari kuza. Nkakomeza kubwirwa rira nyine niho nshaka kukubohorera, niho nshaka kukubohorera kuko ikintu cyose cyavugwaga hano nacyumvaga. Nibyo bikiri kuba, ndashimara kuri kumbohora. Nagiye na kimwe njye mu nzu y'Imana ngo kuko natumiwe, buri gihe ndaza nkavuga reka nze numva icyo waneguriye. Ndashima Imana ko hari umunsi wanjye wo kubohoka. Buri gihe nahoraga mfite amavuta ariya nyine bajya badusiga ariko barayasengeye, narayahoranaga mu cyumba cyanjye. Njya nkunda kuvugana n'umushumba aranzi, ntekereza ko amaze kumenya ndi umuntu ukunda kwihanurira mu buzima bwanjye. Nkafata amavuta nkayasiga ku myambaro nigeze kubanga akagatoki naragasengeye nyine. Ariko bari kumbaza ukuntu nambaye impeta nyine, ndababwira namaze imyaka nsengera urutoki. Ntabwo biba byaje gutyo nyine. Nafataga amavuta nkasigura urutoki nkatura nkavuga mu izina rya Yesu Kristo. Ndatura. Rero nari maze igihe amavuta yanjye ntayafite, ariko ejo numva biri kunyakamo nyine ngo nongere ngure amavuta. Hakagaruka ririya jambo nyine rivuga ngo kubohorwa nyine biturutse ku gusiga. Ndangije mu gitondo ndabyuka mfata amavuta nyavanga n'amazi nari bukarabe, ndavuga ngo mu izina rya Yesu Kristo uko ngiye gukaraba aya mazi ari kurize kubohora ubuzima bwanjye. Buri muntu wese hano aba afite ikintu akeneyeho Imana,
ntabwo umuntu uzajya umubona kuri buriya buri gihe umuntu aba afite ikintu akeneye Imana. Ndaje ndayibwira ngo uko ndi gukaraba aya mazi, uko ndi kwiyuhagira aya mazi, ari kuza kubohora ubuzima bwanjye. Mu izina rya Yesu Kristo ndangije ndasoza, maze gusoza ndavuga ngo nsigaje kuyanywa, kuko numvaga hari ibintu mazi, numvaga hari ibintu ndambiwe, numvaga hari ibintu nshaka nyine ko akanwa kanjye nikazajya gasohora, kubera ko namaze kumira ya mavuta kandi ngiye nahanuriye, mumva ko hari ikintu kiri bukoreke. Pata amavuta ngiye guhaguruka nje hano ndayanywa. Nyanywa inshuro eshatu, nkunda gukoresha imibare gatatu n'umubare karindwi, kuko manzi uko bifite icyo bisobanuye. Iyo nyanyweye karindwi mba numva yuko ari umwuzuro nakiriye mu buzima bwanjye. Iyo mfashe nkanywa inshuro eshatu, ndavuga ngo ibi mbikoze mu izina rya Data, mu izina ry'Umwana, mu izina rya Mwuka Wera. Ndabibwira ngo uko ndi kumira aya mavuta ari kugenda ubohora ibintu byose biri mu buzima bwanjye, ari kugenda ubohora indwara uzikure mu mubiri wanjye, mu izina rya Yesu Kristo. Nkimara kubivuga gutya ndahaguruka ndaza nicara hariya. Nari meze nabi cyane, abantu bambonye nzanaje mfite agacupa k'amazi ndi kuyanywa vuba, mbwira Imana ati none se nutabikora biraza kugenda gute? Abantu bananyitegereje nza no guhaguruka byari byananiye, abandi bahagaze. Ndi kubwira Imana ngo urabizi ko ntabikunda, ariko ndashima Imana yuko ari njye uhagaze imbere yanyu muri aka kanya. Ejo saa moya z'ijoro nihangane, njye akenshi hari igihe nabivuze ngo umuntu akuvuga nshobora kuba nakunda kuvuga kurenza kuririmba, nyine kubera ko ari cyo gihe ndi kumva. Saa moya z'ijoro nibwo nafashwe nyine mu buryo budasobanutse. Nandikiye umushumba arambwira ati nyamara mushumba, ngiye sinshaka kuza hano utansengeye. Numvaga nyine mbishaka, ariko Imana izi gutegura, niyo mpamvu yanzanye mu gihe cyo gusenga. Shima Kristo ko yatumye njya online nkahita nyine nabonye Mama Lionelle, nibuka nyine ibintu yavuze nuganireka ngende njye kwakira, kuko ni ikintu yari yavuze ngiye guhita mbikorana. Ndabizi ko nyine social media yari nakunda, ariko nta kibazo ndabikorera hano kuko mbishaka, kubera ko nyine nzi icyo nshaka. Mama Lionelle yari ari kuvuga ngo yarihanuriye, aravuga ngo uyu mwaka nturangire ntagiye hanze. None arangije kwizera kwe ahita agenda ajya kugura varize, nyine nko kwereka Imana yuko yabyizeye. Nyine hari karande yashakaga guca, nyine aravuga, agenda avuga urugendo rwose, aravuga ati njyewe ngiye gukora ibindi kugira ngo nkwereke ko nyine namaramaje, ngibwo nibyo ndi kwiyongereraho, kugira ngo nyine nkwereke ko niteguye ngiye kuzinga ngenda ibyawo bikore. Mukanya umushumba yaje hano yaka umuntu permi, arangije abaza n'umuntu aramubwira ngo nazane pasiporo yiwe. Arangije aravuga ngo ariko kuki mutagenda na pasiporo, njye nayigendanye. Kandi ni viza igiye guhesha Imana icyubahiro, njye ntabwo ibintu mba ngiye gukora ari ibyo kwihesha icyubahiro. Narayibwiye ngo nimba uzi ko bigufitiye inyungu bikore. Rero ndashima Imana, ndashima Imana ko nyitahanye. Naturutse mu rugo ndi kubwira Imana Pasiteri yavuze ngo tubwirane ngo felicitation, mpita nibuka ko navuye mu rugo maze kubwira Anette congratulations, mbega ibintu Anette abonye. Nyine n'ukuri ndi kubwira umutima wanjye, ndagenda ndavuga ati ngiye kwandika letre, nyine za letre zose bajya bakwandikira nyine iyo bakubwira ngo congratulations, ngo twabi receivinze cyangwa se you now allowed, nyine gukora iki n'iki. Ngiye nihaye congratulations z'ibintu byose nari maze igihe nyine, ndavuga ngo congratulations Anette, congratulations ko winjiye mu bintu byose wari umaze igihe urindiri. Ngeze hano umushumba aravuga ngo bwira mugenzi wawe ngo felicitation, ngo kuko winjiye mu gihe cyawe. Turashima Imana. Uyu muririmbyi rero ari we Anette, igitero cya kabiri yari aririmbye ngo ubigenze ute ushingira ku cyo usubiza. Ni umuntu umaze igihe Apotre Mignonne ajya avuga ngo yari yarakwamiye, nyine byarakwamye. Baza umukobwa uri mu icupa, ubuse umukobwa uri mu icupa yakwinyeganyeza gute? Ibaza umuntu uri mu ihembe yakwinyeganyeza ate se? Ni umuntu nyine ufite ahantu yakwamiye, abandi bakazajya baza bakabasengera bakabohoka, ukabaza Imana ngo ariko isengesho ryanjye byagenze bite? Wenda nanjye wasanga nabivugaga, hari ibyo nabwiraga Imana nkayibaza nti ariko bimeze bite buriya? Njyewe ko nasenganye na Pastor Ernest imyaka myinshi, yego hari ibyo wakoze ariko hari n'ibyo uzinyikurindiriyeho.
Ndiye gufatanya n'uwo muntu ubundi ntange microphone. Ubigitero cyakabiri. Ubigenzute. Ushingira ku cyusubisa. Mbese ijwi rya geraho nari nzi ku isoko y'imigisha nta n'umwuyihezwaho mbese n'iki mwami ntakora ngureke na tugusangiye nk'umubyeyi bapfukame bashima jyeweho na n'ubu gisaba sinzi igihe uzanyumva abo twahigiye rimwe mana tubikeneye bavuze ngo bahamagaye abanyamasengesho nayo ndi umunyamasengesho niyo mpamvu nyine munamba nagiye mbivangavanga munyihanganire bene data bakurikiranye online kubera ko ari ukuntu abahanzi nyine abantu bamva nyine baje nyine ariko Imana ishimwe ko yatumiye abanyamasengesho kuko nanjye nicyo nasengeye kuba umunyamasengesho cyangwa se kuba umuramyi ariko bikivangamo n'ibi byose mubona nari ndi kuririmba ngo nyigisha gusesengura ibisubizo naho umuti waba usharira mana nkumire shima Imana ibahe umugisha ndashima Kristo nitwa Murava ete iyi mikorofone ntabwo iri kuvuga neza amen haleluya nari ndi kuvuga ngo nitwa Muravanete ndashima Imana ndashimana ko impagaritse hano nari nicaye hariya ndi kuvuga ngo ahantu hahagaze aba bantu ndaza kuhahagarara gute
kubera nyine amavuta yatambutse hano hari igihe amavuta ajya atambuka hano ugasigara uvuga ngo ntaba ari njye pe ariko n'ubundi nta n'igihe na kimwe nigeze mvuga ngo abe ari njye ariko aba bantu bose batambutse hano ndabakunda Imana ibahe umugisha ndashima Imana ubushize ntangira kuririmba ntabwo nabanje kuvuga ariko ubundi ndi mu bantu bakunda kuvuga Imana ishimwe ko yampayeho umwanya wo kwivuga gato kugira ngo profit ndashimana kubw'abantu bose bateraniye hano b'abakozi b'Imana Imana ibahe umugisha ndabakunda cyane Pastor Theogene ndagukurikira Imana iguhe umugisha ndashima Imana kubwa mama Lionel ejo bundi nari ndimo ntekereza ko ari amateraniro yabaye haciyemo igihe kwa Mignone hari ibintu yari arimo aravuga nari muzi ariko numva wagira ngo ni nkabwo mumenye numva wagira ngo nibwo mumenye ntabwo nari nzi ko ari buze hano none sinzi ukuntu nagiye online kugira ngo ndebe nyine aho amateraniro ageze ndanashima Imana ko nari maze iminsi ndwayemo gake ariko ndashima Imana ko yanyemereye kuboneka nari ndi online mbona mama Lionel n'uri hano nahise niwo havuye imbaraga zanjye zo kwitegura mpita nitegura ndaza Imana yo mu ijuru iguha umugisha ndashima Imana kubwo kwizera kuba muri we kuko n'umushumba arabizi azi ko nyine icyo kintu nanjye ngikunda ndi bantu bajya batura ibintu bitabaho nyine bitabaho ko njye simbere mba nshaka ibintu abantu nyine babona bamenyereye kuko mba mbona ibyo nyine ibyo barabibonye njya mbwira Imana ngo ujye ukora nyine ibyo bataramenya kuko nibwo nazamenya kuri Imana irema kuko Imana igiye ikora ni nka igakora ibyo abantu bazi naba mbona nyine yaba ari nko kwigana kandi ari Imana irema ndashima Imana rero kubwa abantu bose Imana ibahe umugisha ndashima Imana ko naje uyu munsi nahagararaga ntibikunde ntabwo nari meze neza ariko umushumba ari kuvuga ngo Imana iri gukiza indwara ndashima Imana ko nabashe guhagarara iminota yose nahagaze nuko rero hari imbaraga zo gukiza indwara Imana ishimwe ko nanjye mbashije kuba nahagarara Imana ihabwa icyubahiro niyo mpamvu hari indirimbo umushumba yararirimbye mu kanya ivuga ngo sinzi ukubigenza sinzi n'ukubikora icyo nzi n'uko iyo utegetse biratungana sinzi ukubigenza sinzi n'ukubikora
gato ijwi ryanjye nyine ikintu riba ryimereye mushobora guhita munduta ariko Imana ibaho umugisha ko mwamfashije kubwa icyubahiro cy'Imana Kumbire, nga
akomeje kudusengera akavuga ngo nimba wizeye birakubaho. Hari indirimbo yanje mivuga ngo uguke terera ba anti na genusike. Ntekereza ko umuntu wari wese hano yaje imbere y'Imana, nubwo umushumba yavuga ntabwo ushobora kuyoberwa ikintu cyakuzanye hano. Oh, na njye nusige.